ibintu dushaka kumva ngo ni showbiz ni ugutwika n'ibiri ku mihanda ariko ibintu ni ikibazo gikomeye nza kugaragaza aho cyavuye ndetse nkanagaragaza ababifitemo amakosa kugeza uyu munsi nyuma yo kubitekerezaho naje kubona ko nta kosa yagafite nta kosa saba afite nta kosa karative afite nta kosa abayutubazi bafite amakosa yose ari ku nzego za leta Rwanda Media Commission ntifite imbaraga zo kugenzura itangazamakuru rigezweho rikorwa n'abantu benshi rikurikirwa n'abanyarwanda benshi kurenza irya mbere abantu benshi bashobora kwira adasomye inkuru yanditse ushobora kwira tumvise radiyo ushobora kwira adacanye televiziyo ngo ayirebe ariko biragoye ko umuntu bwakwira adakurikiye inkuru kuri YouTube ni ukuvuga ngo abantu bari gukonsuming ibintu mu by'ukuri bidafite urwego na rumwe rugenzura ubuziranenge bwabyo rukomakoma urengereye bakamubwira ngo garuka hano warengereye rugira inama abantu bakabwira bati mukwiye gukora ibi bintu mu buryo bunubu runakora n'ikintu twita capacity breeding kongerera ubushobozi b'abantu bakora bya bintu kugira ngo barusheho gukora ibintu neza mu buryo budateza ibibazo abanyarwanda ariko nanone bufite icyo bwungura abanyarwanda iyi minisiteri ubanza ariyo ndi bushimire yonyine mu nzego zose ndi buvuge Ministre Dr. Otuma Twishima Jean Paul Abdallah twigeze guhura rimwe yari ngiyewe harimo nabantu nka Red Bull GD harimo Scovia nabandi bantu baba content creators batandukanye ngira ngo iyi ministeri yaragize yafasha abantu bakeya bagira ngo tuganire ku kibazo ibibazo biri kuri YouTube uburyo kuko natwe hari ibintu tugaragaza ko tutagiraho access ngira abantu bagaragaza kenshi byanyu n'ama ads ataboneka ku bantu bari ba mu Rwanda. Yes, tell me news about Rwanda but in Kinyarwanda. Ni amakuru mashya yerekeye u Rwanda mu Kinyarwanda. Perezida Paul Kagame yatangije kumugaragaro inama mpuzamahanga y'abacamanza baturuka mu bihugu bikoresha Icyongereza. Ibanda ku butabera burengera ibidukikije. Yavuze ko hagomba gushyirwa imbaraga mu kurengera ibidukikije kandi ubutabera bugomba kubahirizwa ku bantu ubu ntabwo umuntu agikeneye ko ushaka kugenera translation mu bintu byose oya AI yagufasha ukaba ushaka kujya ahantu mu gihugu bavuga icyarabu ukamenya ngo ni gute nzakoresha AI nkajya mbwira umuntu mu cyongereza akabyumva mu cyarabu nawe akambwira mu cyarabu nkabyumva mu cyongereza ibyo bintu ni ibintu byinshi dukwiye kuba tubwirwa dukwiye kuba dufasha abantu ko bamenya biciye kuri izi mbuga z'ikoranabuhanga ariko nyine ibyo twahaye abantu nibyo bazatindaho niduha abantu ibintu byabungura byabagirira akamaro nibyo bazitaho nitubaha ibibatesha umwanya bazawuta kandi za ryashoramari u Rwanda rwakoze kugira ngo ruteze imbere ikoranabuhanga nyine birangirire muri uko kwirwa abantu baseka bari mu matiku birangira uko nguko rero icyo mvuga nuko leta y'u Rwanda yaratinze yakererewe cyane ngena nishimiye by the way ko ibintu byaturitse gutya aya matiku yaje ni byiza cyane u Rwanda inzego za leta zajya zigenda zibona yuko zifeyiringa zibona yuko amafaranga ashorwa mu ibi bintu adatanga umusaruro kubera ko bamara kuyashora bakarekera muri make ni nko kubiba tuzibuka kwiye kujya kuvomerera ntibuke yuko kwiye kujya kubagara ntibuke yuko kwiye kujya gusura aho wabibye ngo umenye uko ibintu bimeze umenye niba ingano wabibye zitaraje mu rumamfu leta y'u Rwanda ntakwitagira kugira ngo iteze imbere ikoranabuhanga ariko leta y'u Rwanda ntabwo mbona ko mu buryo buhagije ikurikirana kugira ngo imenye ko aho yabibye aho yashoye imari mu ikoranabuhanga uburyo riri gukoreshwa kugeza urwego navuga ruri gukurikirana ni RIB RIB ntabwo ikurikirana ntabwo ikora regulation RIB nyine iburu kwigira abarenze ku murongo bakoze ibyaha ikaba yabata muri yombi ikabakurikirana ariko ntabwo ikwiye kugera aho ngaho RIB ikwiye kuba ifite urwego ikorana narwo rukora regulation ruvuga ngo tuvuge niba ari Rwanda Media Commission Media Policy isohotse ikaze ha Rwanda Media Commission ububasha bukontroleze YouTube cyangwa ikindi kigo cyajyaho bikazatuma RIB kubikorana na rwa rwego bakavuga ngo uyu muntu twamushyize ku murongo twamugiriye inama twamuhaye ubushobozi capacity breeding
ariko bigaragara yuko we intention ye intention mu bintu bigize icyaha harimo icyitwa intention. Abantu bakora amakosa kuri YouTube badafite intention mbi, badafite intego mbi, ahubwo ntibafashwa kugira ngo babibyaze umusaruro mu buryo bwiza. Kabye inzozi zawe, ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura Ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza, irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho. Aya mahirwe agenewe Abanyarwanda ntagucike, nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose. Ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa, bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo. Ikaze kandi ku bashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya. Abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo, bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kira Bob France zibakorera byose kugeza mubonye visa. Ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Bob France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe. Kira Bob France, ton plus beau cadeau. Reka ngusuhuze kandi ngushimire ukurikiye Kwezi TV, udukurikiye uri mu Rwanda mu bice by'u Rwanda bitandukanye n'abadukurikiye bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Uyu munsi iki kiganiro mbere y'uko ngitegura ndabanza kwisegura abakurikira ibiganiro bya Kwezi TV mperutse gukora commentaire ku bintu byarimo bitambuka ku mbuga nkoranyambaga, ibyabayago, ibyabasabe, byagiye bitambuka byaba jihad, byaba Karara TV n'ibindi nk'ibyo. Haba muri commentaire hari abantu bambwiye bati bajya kuduha content dukunda ariko ibuzanyemo aya matiku ntibyari ngombwa. Abandi baranyandikira, abandi barampamagara, ndabubaha abakurikira Kwezi TV, nabasezeranyije ko content yanjye uko musanzwe muyikurikira izarushaho kuba nziza muri uwo mujyo, ariko ibyaya matiku ndababwira ntabwo ndigusubire kubikomataho kubitangaho ibitekerezo byanjye. Ariko uyu munsi hari ikintu ngiye kuvugaho, icyo ntabwo ari aya matiku, ntabwo ngiye kubijyamo, si ngiye kuvuga ngo nindi uri mu kuri, ahubwo ngiye kugaruka ku kintu gikomeye. Ntekereza ko abantu batandukanye bakwiye gutekerezaho, inzego nkuru z'ubuyobozi bw'u Rwanda zikwiye gutekerezaho uko nza kugenda nzivuga. Ibi bintu dushobora kumva ngo ni showbiz, ni ugutwika, ni ibiri ku mihanda, ariko ibi bintu ni ikibazo gikomeye. Nza kugaragaza aho cyavuye ndetse nkanagaragaza ababifitemo amakosa. Kugeza uyu munsi nyuma yo kubitekerezaho naje kubona ko nta kosa Yago afite, nta kosa Saba afite, nta kosa Karara TV afite, nta kosa aba YouTubers bafite. Amakosa yose ari ku nzego za Leta. Mbere y'uko ubyumva cyangwa mbere y'uko wenda mbisobanura, uze kwitonda, nze guhera kuri buri kantu ngende mbisobanura. Turamaze turamenya ngo Leta ni iki, Leta ni nde. Inzego za Leta nizo zo kublaminga kuri ibi bintu, izisaga zose, ibintu bitari kugenda neza, aya matiku, ibintu biri kuri YouTube bitari ukuri, ibintu kuri YouTube bisenya igihugu cyangwa se bitanya Abanyarwanda, byose amakosa ni aya Leta. Leta na ensemble cyangwa se ni uruhurirane rw'izo nzego zose. Leta yo ni abaturage, twese tugize Leta, ariko inzego za Leta nizo nzego zose zihari kugira ngo zigire ibikorwa zikora, zishinzwe bya buri munsi, bigamije iterambere, imibereho myiza, umutekano by'Abanyarwanda bose muri rusange. Izi nzego rero ndazogaragaza uburyo zarangaye, ariko reka manze mpere ku nzego zirebera itangazamakuru. Ndabizi ko n'ibi bintu ndi kuvuga ubwabyo hari abataza kubisobanukirwa kubera ko nyine batabibamo, batabisobanukiwe, batazi ngo uburyo inzego za Leta, minisiteri ivuze iki, ese yabantu bavuga ngo hajyeho minisiteri y'itangazamakuru ubundi igiyeho yahindura iki, hari abantu benshi batazi ngo minisiteri ubundi ikora iki, ese ibigo byose bihari, tuvuge mu Rwanda dufite RBC n'urugero ntanze, hakaba na minisiteri, bitandukaniye he? Ibyo bakora bitandukaniye he? Ariko buriya biratandukanye, hari ibyo minisiteri ikora RBC itakora, ndaza kubigarukaho. Icyo twita media policy cyangwa se biri bungwa kuri spamera mu Kinyarwanda, ariko nagira ngo birumvikana, no kuvuga ngo ibijyanye n'umurongo mugari w'imikorere y'itangazamakuru mu Rwanda, media policy dufite uyu munsi ni ya 2012. Bisobanura ko icyo gihe YouTube zari zitaraza, ndetse na n'ibinyamakuru bya online bibyandika ku website nibwo byari bitangiye kuvuka, byari bikeya,
hari hari itangazamakuru rya radio rya televiziyo ndetse n'ibinyamakuru bya print ibyo bisohoka ku mpapuro byari bigisohoka ari byinshi website ariko zangiye kuza bisobanura iki uburyo imirongo migari imikorere y'itangazamakuru yari imeze icyo gihe 2012 ubu byarahindutse impamvu ngarutse ku icyo kintu ni iyi nuko urwego rw'abanyamakuru rw'igenzura RMC urujyaho ubundi uko kwigenzura icyo byari bishatse kuvuga byari kugira ngo abanyamakuru bwabo bagire urwego rukomakoma ruhuza abanyamakuru n'abaturage ruvuga buti hano warengereye umuturage wakoze ikosa bitabaye ngombwa yuko buri kantu kose kabayeho kikosa ry'umwuga w'itangazamakuru kajya mu nzego z'ubutabera kajya mu rukiko ndetse nanashimira ko RMC kuva icyo gihe kugera n'ubu hari ibintu yagiye ikora hari ibirego yagiye ikumira biciye mu itangazamakuru ikirinda ko byagera mu nkiko bakabikemura nyine nk'urwego rw'abanyamakuru bigenzura ariko rwa rwego rukigerwa rufite abakozi benshi rufite imbaraga ariko noneho ubu barugabanyirije abakozi barugabanyirije imbaraga nyamara ibyo gukora byariyongereye uti byiyongereye gute haje kuza itangazamakuru rya YouTube Rwanda Media Commission igerageza kugira ngo iryo tangazamakuru naryo irisuzume irikontrole ariko birananira ndetse n'ubwo n'uyu munsi mpamya ko yarishobora kubera iki hari abantu barimo nanjye dukora itangazamakuru dukoresha YouTube ariko turi abanyamakuru dufite ibyangombwa bya Rwanda Media Commission tugengwa na Rwanda Media Commission iyo ukoze inkuru ukoresheje YouTube Rwanda Media Commission iraguhamagara ikakubwira ngo ibi bintu wakoze aha warengereye wagomba kubigenza gutya muri make iradukontrola turakorana bya hafi na hafi kubera ko tuzi ko natwe ari kitugomba tugira natwe ibyo tuyigomba iraduha ya accreditation ikarita ya Rwanda Media Commission tukagendera ku mabwiriza yayo tukagira ibyo tuyikeneraho nyine nk'urwego tuzi yuko nibyo binyamakuru by the way binananditse muri Rwanda Media Commission irabizi bigeze gutangira bavuga bati noneho abanyamakuru bashaka kuba bara bakora kinyamwuga bashaka kwiyandikisha muri Rwanda Media Commission bari kuri YouTube batangira biyandikisha ariko bizama akabuyongera ngo byarabananiye barabistoppinga uyu munsi bihagaze gute ngiyewe ibyo nakoze kuri YouTube Rwanda Media Commission yabimbaza ariko abandi bantu bari kuri YouTube batari muri Rwanda Media Commission ibyo bakoze nta muntu umwe mu Rwanda yibabaza bisobanuye iki Rwanda Media Commission ifite imbaraga zo kugenzura itangazamakuru rigezweho rikorwa n'abantu benshi rikurikirwa n'abanyarwanda benshi kurenza irya mbere abantu benshi bashobora kwira adasomye inkuru yanditse ushobora kwira tumvise radio ushobora kwira datanye televiziyo ngayirebe ariko biragoye ko umuntu bwakwira adakurikiye inkuru kuri YouTube no kuvuga ngo abantu bari consuming ibintu mu byukuri bidafite urwego na rumwe rugenzura ubuziranenge bwabyo rukomakoma urengereye akamubwira ngo garuka hano warengereye rugira inama abo bantu akabwira bati mukwiye gukora ibi bintu mu buryo bunubu runakora n'ikintu twita capacity breeding kongerera ubushobozi b'abantu bakora bya bintu kugira ngo barusheho gukora ibintu neza mu buryo budateza ibibazo abanyarwanda ariko nanone bufite icyo bwungura abanyarwanda ikintu naza kukigarukaho muri ubu buryo ngiye ndavuga ku bigo na za ministeri Reka mbere nko kuri Ministeri ya ICT. Oya reka mbere kuri Ministeri y'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi. Kubera ko bino bintu bimaze iminsi birimo saga ni urubyiruko ariko kandi harimo n'abahagarukamo n'abahanzi. Iyi Ministeri ubanza ariyo ndi bushimire yonyine. Mu nzego zose ndi buvuge. Ministeri Dr. Utumatwishima Jeanne Paul Abdallah twigeze guhura rimwe. Yari ngewe harimo n'abantu nka Red Bull GD, harimo Scovia, n'abandi bantu baba content creators batandukanye ngira ngo iyi ministeri yaragize yafasha abantu bakeya bagira ngo tuganire ku kibazo biri kuri YouTube uburyo kuko natwe ibintu tugaragaza ko tutagiraho akisenge n'abantu bagaragaza kenshi ibyanye n'ama ads ataboneka ku bantu bari ba mu Rwanda byo wenda n'ibintu ntaza kujya muri detail ryo twaganire n'iyo ministeri ariko nabo batubwira bati mukwiye gukora gutya Ndibaka mu bintu mu bitekerezo twatanze icyo gihe harimo no kuba twarasabye iriya ministeri ngo ubundi muzi umubare w'urubyiruko ruri muri ibi bintu ministre Dr. Utumatwishima agira ngo yatwemereye ko azareba uburyo hazajyaho
kuba abantu babahuriza hamwe bakanamenya ngo abakoresha YouTube ni bangahe bari hehe bangana gute. Icyo gihe muri iyo nama yari yatumiyemo umudirekiteri muri Ministeri ya ICT. Nayo ubwo ndayishimiye kuko yari yohereje umuderege kugira ngo tuganire ku ibyo bibazo. Yahishuye ibintu biza no gutuma nzano no guhindukira nkayigaya. Yaduhishuriye uburyo Leta y'u Rwanda yashoye imari ifatika kugira ngo uyu munsi umuntu abone interineti ku giciro kiri hasi kandi interineti ibi ifite karite nziza. By'umwihariko buriya YouTube Leta y'u Rwanda yashoyemo amafaranga biciye nyine muri Ministeri ya ICT ku buryo buriya ngo y'umuntu arebye video bwa mbere mu Rwanda. Tuvuge ko video yarebwe n'abantu 500,000. Umuntu wa mbere wayirebye yirebeye kuri server iri muri Amerika ariko abandi 140,000 basigaye barayebera kuri server nuvanga u Rwanda rutari rufata icyo nakwita nko kudownloadinga ize ibiri mu Rwanda ku buryo nuyireba umeze nk'uyikuye mu buryo buri indirect hano mu Rwanda. Biragoye wenda ko umuntu utazi ibyo bintu yabasha kubyumva ariko kuba tubona video tuzireba ziri HD zigaragara neza internet ikabigenda neza internet ikabihendutse byose Leta y'u Rwanda yashoye imari muri ibyo bintu. Rekamere ko iyo ministeri amafaranga y'abanyarwanda mwashoye mw'ibi bintu abanyarwanda bakaba bareba YouTube bakaba bakoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo bworoheye ibyo yashowemo mubona muragenzura mugakurikirana mukavuga ngo birungukira abanyarwanda. Nivuga abanyarwanda ntabwo mvuga abakoresha YouTube, oya. YouTube isukuye kuba zunguka banyirazo ariko n'abanyarwanda bakungukira muri kuba bahawe content ifite ikibungura mu buzima bwa buri munsi. Ndaguha urugero, ubu ejo ministeri w'intebe yagiye mu nteko ishinga amategeko agaragaza gahunda ya leta y'imyaka 5 cyangwa se icyo nita NST2. Urubyiruko ruzi NST2 ni bangahe? Urubyiruko ruzi ko ministeri w'intebe yagiye kugaragaza inteko ishinga amategeko gahunda ya guverinoma y'imyaka 5 ni bangahe? Ni bake, ni mbarwa. N'abanyamakuru ndi kukubwira ngo wowe watungura abo watunguruka tubabaza ngo NST2 ni iki, igamije iki, imari cy'abanyarwanda? Ni bake babize. Urubyiruko rwe kuba kuko nk'iyi gahunda igendeye n'icyerekezo u Rwanda rwihaye cya 2050, bivuga ngo rwa rubyiruko nirwo abenshi bazanahageza byibuze bafite imyaka y'uko bazahageza. Ntabwo babizi kubera ko bahugiye muri ibi bintu, aya matiko kuri social media, izi ntambara, umwe ari ku ruhande rwa kanaka undi ari ku ruhande rwa kanaka. Ministeri ya ICT amafaranga amamiliyari menshi y'u Rwanda y'abanyarwanda yashoye mu ibi bintu byibuze ari gutuma abanyarwanda bakoresha za platform za YouTube, za social media kugira ngo bamenye amakuru ajyanye na gahunda ya guverinoma y'imyaka 5, bamenye ibibakorerwa n'icyo bakwiye kubitangaho umusanzu wabo kugira ngo bizarusheho kugerwaho. Leta ntabwo ishobora gukora ibintu yonyine ibikorera abagenerwa bikorwa abanyarwanda, ubwo bivuga ko iyo tutazi ibyo iri kudukorerwa nta n'uruhare tuba turi kubigiramo. Urwo ni urugero rumwe nari ntanze, ariko hari ibindi bintu byinshi bikorwa na Minagri, bikorwa na Minecofin, bikorwa n'ibigo bitandukanye RBC, ibintu byinshi bifite ikintu byazamuraho abanyarwanda. Ntabwo urubyiruko ruhuze rugiye muri amatiku yo kuri social media rushobora kubihugiramo ngo rubihugiremo ruzamenye na gahunda za leta n'izindi gahunda zatuma rutera imbere. Ushaka kwituma zati mwebwe itangazamakuru mwakoze iki ko mutakoze izo nkuru? Ntabwo nakwirirwa nkora inkuru nzi kita iri burebwe n'abantu 15 kubera ko buri wese ari kujya kuri search ya YouTube agasearchinga yago muri search, agasearchinga video ya Sabe, agasearchinga jihad yikinisha n'ibindi byasakaye ku izi mbuga nkoranyambaga mu iyi minsi. Nujya kubireba ibyo mvuze urya kureba muri search, abazi kubireba ugiye kureba muri search ubona ibintu abantu basacinga cyane, urasanga ari ibyo ngibyo. Ngiye rero ntabwo najya gukora video igaragaza gahunda za guverinoma, uburyo minisitiri w'intebe yagiye kugaragaza gahunda ya guverinoma y'imyaka 5 iri imbere ngo mbigaragarize abanyarwanda. Nzi ko nta muntu uza kubireba kubera ko nzi ko hari ibintu abanyarwanda bahugiyeho. Ya ministeri ya ICT ko yagize neza ikabiye inabizi kurenza abanyarwanda, kwanza nubwo abanyarwanda benshi bazi yuko iyo mari yashowemo, nta nubwo ica muri za media ngo igaragarize abanyarwanda ko ayo mafaranga yashowe, inagaragaze ibyo bifuza yuko abanyarwanda bakoresha iryo shoramari u Rwanda rwakoze mu mbuga nkoranyambaga muri ICT kugira ngo rubibyaze umusaruro.
ariko ndagaruka no kuri ministre Dr. Abdar mbere yuko wenda nza kurenga kuri abo babiri wari wabitangiye ariko se urareba nawe urubyiruko rwa hano ruhugiye umunsi niho rukwiye kuba ruhugiye bira amahire unakuriye urubyiruko rwa RPF urubyiruko kuri muri RPF abakara bose turi kubona impamvu nabuze ngo urubyiruko baye kururenganya mu kinyarwanda nyine leta batubwira ko ari umubyeyi kandi bakavuga ngo umubyeyi acumura yicaye iyo umwana ananiranye turavuga ngo umubyeyi n'umwana wo kwa kanaka ubwo umubyeyi nawe twamubaza ngo inshingano zawe zo gukurikirana uyu mwana zo kumuha umurongo zo kumugarura yataniye ziri hehe ngiye kujya mu bigo bitandukanye ngiye ngaragaza uburyo habayemo kujenjeka nituvuga YouTube channels abantu bumve yuko ari ahantu hari abantu benshi aho abantu benshi usanga bafite smartphone batashaka kumenya iminota 15 atarebyeho bivuga ngo icyo wahanyuza agomba kukibona kandi icyo uzamuha nicyo azakonsuminga polisi ejo ndi ya yari yakoranye inama n'abamotari kuki polisi umujyi wa Kigali n'izindi nzego kuki IGP umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda afata umwanya bakajya guhura n'ibihumbi 20 by'abamotari mu mujyi wa Kigali ni mibare mvuze gutyo ntago nzi neza niba ariko bangana kuki badatekereza ko YouTube channels hari abantu bafite aba followers barenga miliyoni barenga 500,000 abo bantu yo polisi ihura n'abamotari ibigira ngo imenye uburyo babwira bagomba kubahiriza amategeko ibabwira uburyo bagomba kubungabunga umutekano none se ku iterambere rigeze guhungabanya umutekano ushaka gukorwa ku mbuga nkoranyambaga abantu bashaka ribu yagaragaje ejo abantu bamaze iminsi y'abantu kuri mobile money byose ni ikoranabuhanga ko polisi idatekereza kuvuga ngo duhurize hamwe abantu bashaka kuba bafite abantu benshi babakurikira bashaka bafite abantu influence y'abantu bahamakuru buri munsi kandi bakakonsuminga uko bayabahaye polisi ihure n'abo bantu iganire nabo ibereke ibyo bagomba kwitwararika ibereke polisi buriya nari bubagira inzego zikora mu bijyanye n'ikoranabuhanga bari bafite aba engineer bazi ibintu bya ICT cyane muri RIB no muri polisi bafite ukuntu bashaka gutahura ibyaha nko muri RIB bakoresheje ikoranabuhanga abo bantu bari bahura na rimwe n'umunsi warimo n'abakoresha YouTube n'abakoresha imbuga nkoranyambaga ngo babereke ngo ibi bintu bikora gutya na gutya kuri ya kuntu wita izina ritari rya bugakora ibi n'ibi dushobora kugutahura buri gihe RIB tuyibona ari uko iri kuvuga kuri kese zigize ibyaha ntabwo tuyibona iri gukorana inama n'abo bantu RIB nayo igikora amadesante mu turere igakorana inama n'abantu babasobanurira ibikorwa bya RIB babasobanurira uburyo bagomba kwirinda ibyaha ntabwo ndabona inama bakoranye n'abantu bakoresha social media ni abantu benshi benshi cyane kandi bafite akamaro by the way kurenza ko bateje ibibazo mu gihe cya campaign cyane cyane wenda RPF niyo yari ifite umubare munini abantu benshi bazi uruhare rwa social media influencers uruhare rw'aba YouTubers uruhare rw'aba content creators mu ngeri zitandukanye muri iriya campaign ibintu byinshi abantu babonye babigize mu ruhare kandi byari byiza pe none n'ibizo mbaraga zihari uburyo ziri gukoreshwa nabi ni uko izo nzego za leta zitari kugira uruhare mu kugira ngo izo mbaraga zikoreshwe neza niho nabugiye kumubyeyi nyine acumura yicaye leta y'u Rwanda ikwiye kumenya ko inzego za leta ko ikosa rya mbere bakora ari ukutagira icyo bakora kugira ngo bakumire urwo rubyiruko rwe gukoresha ubwo buryo buhari bazaniwe na leta bwashowe imana na leta minisiteri ya ICT nujya kuri website yabo n'abantu bayizi ni bakeya urubyiruko ruyizi ntabeshya ntako si n'urubyiruko gusa hari n'abayobozi batanayizi kugira ngo amenye website ya minisiteri ya ICT byamusaba kujya gushakisha cyangwa no kubaza abantu kuri website ya minisiteri ya ICT n'ujye ugiye usanga ko u Rwanda rwashoye imari mu bijyanye no guteza imbere ubwenge bwo gukorana icyo twita artificial intelligence hanyuma se ko aba YouTubers mu bindi bihugu social media batangiye gukoresha ubwo buryo kugira ngo bakore content ifitiye igihugu akamaro ariko u Rwanda mu bintu bya mbere rushyira imbere harimo guteza imbere ubukerarugendo visit Rwanda
mwibaze inzego za leta zikoresheje aba bantu bose dufite izi social media zingana gutya izi YouTube channels mu kugira ngo buri wese agire uruhare mu guteza imbere Visit Rwanda mu guteza imbere ubukerarugendo bw'u Rwanda nka rumwe mu nzego za leta zizamura cyangwa se ziteza imbere ubukungu bw'u Rwanda cyagenda gute niba twarabonye urubyiruko buryo RPF yarwifashije muri campaign n'umusaruro byatanze rukoreshejwe na RDB kunze kuri urubyiruko bose bakunda igihugu ntabwo ntekereza ko umuntu w'ikiba umuntu twafata ikibazo ko yago wavuze ibintu bigize ibyaha ndabivuga gutyo ko nabe byemereye ko yakoresheje umujinya ashobora no kuvamo ibyaha kateje ikibazo yarateje ikibazo kurenza ubu ngubu ubu mbona ari bwa yateje ikibazo ubu yahunze yarahana ashobora guhura n'aho muri RNC nabonye baratangiye kumwitirira no kuvuga ko basanzwe bakorana baziranye ubu mbona ari bwa inzego za leta zishinzwe umutekano zishinzwe iperereza zikwiye kugira impungenge zo kuba abantu bajya bakora ibyaha kuri social media bagahunga igihugu aho bashobora guhura n'ibishuko byabajyana mu gukora ibintu bitubaka wa mutekano bitubaka rya terambere ry'u Rwanda reka njye ku bantu nko kuri nigeze kuvuga ku bijyanye na media policy ikwiye kuvugururwa ikajyana n'uko uyu munsi itangazamakuru ry'u Rwanda rimeze nigeze kubona mu minsi ishize umuntu yandika ngo yarasabaga kuri Twitter asaba perezida ko yazaduha minisiteri y'itangazamakuru abantu bize rero benshi iyo batazi ibintu bigira nyira ndabizi baramwatatse baramutuga ngo none se ngo OGS ngo ntihari kuko umuntu yanatanze igitekerezo ngo Yolande Makoro umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ngo akuri iyo minisiteri byaba byiza bati umwanya ariho ngo hari ukuntu barankinga imyanya bitewe wenda n'umushahara bati umwanya ariho urangana n'uwo minisitiri we kubera ko ari kubyumva wagize ngo uriya muntu icyo yavuze ni icyo ngicyo ntabwo tugiye kureba urwego runaka turebera ku mwanya ngo turebera ku mushahara umuntu ahabwa RBC buriya umuyobozi wa RBC deje wa RBC umushahara we n'uwa minisitiri muri minisiteri y'ubuzima urangana nyamara minisitiri w'ubuzima yobora deje wa RBC nk'uko utari kumva icyo minisiteri ari cyo minisiteri uri muri minisiteri minisitiri aba ari member of cabinet ni ukuvuga ngo inama y'abaminisitiri yateranye aba hari hari ibyo mu iyo minisiteri ahagarariye ashobora kugaragaza nk'ibibazo bihari nk'ubu tuvuge media policy yo mu Rwanda iri muri Minaroc ntabwo bisobanutse ko kumbwira ko Minaroc nijya gutangaza nijya kugaragaza ibibazo bikwiye kwitabwaho ntabwo izagaragaza ko ntabwo izita cyane kuri media policy oya n'akantu gatoya minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ifite ibintu byinshi cyane bijyanye n'ibibazo biri mu nzego z'ibanze bikwiye gushakirwa umuti bijyanye n'ibibazo abaturage bafite niyo minisiteri y'engaging nabo buri munsi ntabwo izabyirengagiza ngo ihore ijya kugaragaza iby'itangazamakuru itangazamakuru mu Rwanda muri kabineti turi impfubyi ntabwo duhagarariwe baradufashe nyine badushyira muri minisiteri ya local government rimwe na rimwe iyo local government n'itangazamakuru tuba tutabanye neza ubundi nyine ni ukuvuga ngo abanyamakuru iyo bagaragaje ibitagenda mu nzego z'ibanze baba bari kwataka local government kandi nihetse ya media policy yacu nk'abanyamakuru si ukuvuga ko babikora nabi ariko ntabwo turi priorite muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu oya ikwiye kubikora ibindi bagera muri diveri bakareba n'uko bafite na media policy niyo mpamvu n'ibibazo byose biza rero ubwo ababishinzwe ngira ngo ni minisitiri w'intebe uyobora guverinoma hamwe n'umukuru w'igihugu uri overall ubiyobora byose niba abona ari ngombwa bazashyiraho minisiteri y'itangazamakuru cyangwa se bazashyira ikigo cyihariye gishobora gukora monitoring gishobora gukora regulation y'itangazamakuru by'umwihariko ryo kuri YouTube rikagira amabwiriza rikagira inshingano rigahabwa ububasha iyo ugiye kureba nka minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo ifite ikibazo cy'uko abantu barayibwira ngo ubushomeri
abantu bari kuri YouTube hari benshi bitunze kandi aho bitunze nabo batunze abandi. Ni ukuvuga ngo hari umuntu ufite YouTube channel imwishyura buri kwezi akaba afite abakozi bangahe nawe ahemba, bivuga ngo byagabanya mu by'ukuri umubare w'abashomeri. Ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo aba bantu irabazi, abo bantu ufite YouTube ugiye no kwibaza mu mibare y'abakozi bafite mu bantu bafite bakora, ntabwo babazi ngo bangana iki, ngo barakora bafite umushahara ungana gute, byibuze bibasha kubatunga ku kihe kigero, ntabyo bazi. Iyo ministeri isubwa ishinzwe iki niba ari abakozi ba leta n'umurimo, ikaba mu bijyanye n'umurimo itazi ba bantu, itanazi ngo twanoza gute runo rwego kugira ngo rusheho kuba rwaha abantu benshi akazi kandi rubaha akazi mu bintu bishobora kuzamura Abanyarwanda. Ubu ngubu nashaka kujyaho akigisha abantu guteka kuri YouTube, bivuga ngo azafite abantu badashaka kujya mu ishuri muri TVT, ashaka kwigisha by'ibanze uburyo bashaka kumenya guteka bakaba banabikora mu buryo bw'umwuga. Icyo gihe abantu bazaba badafite ibyo bakora bazagabanuka. Ariko se ministeri ikintu yari yabikoraho na kimwe byibuze ngo ihure n'abo bantu, ikontrole urwego, imenye ngo mu rwego rw'umurimo rwabyazwa umusaruro gutya, rugahakaza abantu bangana gutya. Inzego z'imari abantu barinjiza, ariko se inzego z'imari hari ubwo ziramenya ngo abantu binjiza amafaranga na gute, basorera leta gute, twabafasha kuzamura binjiza gute, mu buryo bizamura ubu bwabo bikazamura n'igihugu. Abantu barabibona gusa izi video, izo ministeri ndi kuvuga abantu abakozi babo abayobozi babo barabireba, ariko nta witaye kumenya ngo kwakorana nabo gute. None se abantu niba inzego za leta zitabegera ngo ibintu byabo bihabwe umurongo, ntabwo muri kumva yuko akavuyo karimo inzego za leta zifitemo uruhare rwo kuba ntacyo zabikozeho? Hakozwe iki kugira ngo bihabwe umurongo, babigiremo inshingano? Kuko ubundi umuntu akwiye kuba afite ibintu bibiri icyarimwe, iyo bibuze birapfa. Ugomba kuba ufite inshingano n'uburenganzira. Hari ibyo ngomba sosiyete, hari n'ibyo sosiyete ingomba. Hari ibyo ngomba polisi, hari n'ibyo ingomba. Njye niba nkora akazi kanjye ngomba kubahiriza umutekano, polisi nayo ikaba ishinzwe kuncungira umutekano. Hari ibyo nyigomba, hari n'ibyo nayo ingomba. Leta hari ibyo nyigomba, hari ibyo nayo ingomba. Ngomba gusora, ngomba kuba umuturage mwiza, ariko leta nayo hari ibyo igomba kumenyera. Niba muravuze ngo mu nzego zimwe hari aho dufata abayobozi, leta nk'abakozi b'abaturage, ariko mu rundi rwego tugasanga leta n'umubyeyi w'abaturage. Kubera ko nubwo turi abagenerwabikorwa, tugenerwa ibikorwa na leta bivuye mu misoro y'abaturage, bivuye mu musaruro mbumbe w'igihugu, kandi ufatwa kari abaturage bose. Uyu munsi uburezi bukwiye kuba bugirwamo uruhare. Hari abantu nabonye bigisha icyongereza, which is very good, kuri YouTube akigisha icyongereza, ni content nziza abantu bakeneye. Hari abantu bigisha ibijyanye n'ubukungu no kwihangira umurimo, hari abantu bafite stories batangaza mu by'ukuri zifite ikintu zubaka igihugu muri sekiteri zitandukanye. Bivuga ngo abantu ni beza pe, aba YouTubers bubahwe ni abantu beza batanga umusanzu mu kubaka igihugu, bibeshejeho kwanza, bagira uruhare mu kugabanya ubushomeri mu Rwanda, bakibeshaho bakabeshaho n'abandi bahakazi. Ariko se ninde umubyeyi bafite ugomba kubabwira ngo muhave hano mwarengereye? Ariko nanone akagira ibintu abafasha, reka tubongerere amahugurwa, tubashakire ubumenyi. Ubona nababwiye ko u Rwanda rwashoye amamiliyari mu bijyanye n'ubwenge bwo gukorana, ariko ntabwo abantu bazi ko aba YouTubers mu bihugu bitandukanye bakoresha ubwenge bwo gukorana mu gukora content iryoshye, ifite ikintu ishobora kungura Abanyarwanda, ifite uburyo yateza imbere Abanyarwanda. AI ni ikintu kiri gukoreshwa cyane hirya no hino ku isi. Ntabwo abantu bazi ko nshobora gukoresha AI nkakora video nkoresheje imashini, nkafata video nkakora n'ijwi njyewe ntigeze nkora, AI ikabimfashamo. Iyo ndi kuvuga ntiwabyumva utaramenya imikorere ya AI, ariko nanjye mfite ubushobozi n'ubumenyi bukeya kuri AI. Ko iya ministeri ya isi tubwira ko Leta y'u Rwanda yashoye imari muri AI mu bwenge bwo gukorana, ko batadufasha kugira ngo ba bantu bafite AI influence bagera ku bantu benshi, banigisha Abanyarwanda ibintu bimwe. Abantu benshi bazi ko AI hari abo bitavuga ngo ni iby'ubu, ni amashitani, ni imperuka. AI
muri education abantu bafite nka kantu gato nka ChatGPT bazi ibintu ushobora gukoresha gukora abantu ushobora kuyikoresha ubu nshobora kuyikoresha tuvuge mu itangazamakuru njyewe ntaramenya amakuru nkavuga ngo reka nimenyere amakuru y'uko mu Rwanda I mean muri Ukraine byifashe hamenya amakuru yo mu Rwanda nkoresha ChatGPT nta wundi muntu yabajije nkaba nshobora kubona amajwi ajyanye nabyo wenda nzi ko abanyarwanda benshi bakoresha ChatGPT ariko nzi ko hari na benshi bataramenya n'ibyo ari byo sinzi wenda ninza kubona akanya naza ku nko kubereka nk'ibintu bimwe na bimwe ChatGPT ni application ikoresha ubwenge bw'ubukorano ni imwe muri zo ishobora gukoreshwa mu buryo bwagira ikintu bifasha abantu urugero ChatGPT nshobora wenda kuyikoresha kandebe wenda ndamutse so ni application ishobora kuvugisha nk'aho uvugisha umuntu mukavugana mu ndimi zitandukanye n'ikinyarwanda hari ibyo igerageza hari abantu benshi baba batanayizi iyo minisiteri ya ICT ntakikora kugira ngo abanyarwanda benshi bayimenye ariko banamenye nibyo baba banavuze ngo bajye bamenya inshingano n'uburenganzira banamenye uburyo bwiza bwo gukoresha iri koranabuhanga ku buryo bitateza ibibazo nk'ubu kubenda ku bantu bakeya bashobora kuba batazi ChatGPT ushobora kuyikoresha muri telefone ushobora kuyikoresha wenda ivuga n'ikinyarwanda wenda reka ngerageze utuntu tumwe na tumwe urumva ni application ushobora gukoresha ukavugana nk'aho uvugana n'umuntu ukamubaza akagusubiza kandi mu by'ukuri atari umuntu ari ubwenge nyine bw'ubukorano nk'ubu ChatGPT nshobora kuyibaza wenda amakuru yerekeye u Rwanda nkayibaza niba dushaka kuvugana mu kinyarwanda good morning good morning good morning Fabian how's your day starting off I'm okay so can you tell me news about Rwanda Rwanda recently had significant political events, including the 2024 presidential election. Paul Kagame, the long-standing president, secured a fourth term with over 99% of the vote. Critics argue that elections in Rwanda are not free or fair, with opposition figures either barred from running or heavily restricted. For instance, notable opposition leaders like Diane Rwigara. So it's okay. Can we talk in Kinyarwanda, please? Can you please? Fabian. Yes, I can understand and speak some Kinyarwanda. How can I assist you with it today? Yes, tell me news about Rwanda, but in Kinyarwanda. Ni amakuru masha yerekeye u Rwanda mu Kinyarwanda. Perezida Paul Kagame yatangije kumugaragaro inama mpuzamahanga y'abacamanza baturuka mu bihugu bikoresha icyongereza. Ibanda ku butabera burengera ibidukikije. Yavuze ko hagomba gushyirwa imbaraga mu kurengera ibidukikije kandi ubutabera bugomba kubahirizwa ku bantu bishobora mu kwangiza ibidukikije. Iyi nama iri kubera i Kigali ni ingenzi mu kurwanya ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere. Mubindi, Minisitiri w'Intebe, Edward Ngirente, yatangaje gahunda y'igihugu yo guhanga imirimo irenga miliyoni imwe kugeza mu mwaka wa 2029. Uyu mushinga ukubiye muri gahunda ya kabiri iterambere ry'igihugu, NST2, igamije guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda kugeza mu mwaka wa 2050. Ikindi kandi mu karere ka Gatsibo hatangijwe ishuri ry'umupira wa maguru ryitwa Gatsibo Football Center, rifite intego yo kuzamura impano z'abakiri bato mu mupira wa maguru, rikaba ritezweho kongera umubare w'abakinnyi beza bava muri ako gatse. Amakuru y'ibidukikije nabo akomeza kuba ingingo ikomeye, kuko hari gahunda yo kwimura abaturage batuye mu nkengero za pariki y'igihugu y'Ibirunga kugira ngo hagurirwe iyo pariki ikaba izatuzwamo imiryango 500 tets. Amakuru ya vuba cyane kandi agaruka kumpanuka yabereye imbere y'inyubako ya downtown i Kigali, aho imodoka imanuwe n'amazi mu muhanda itagira umushoferi ikagwa mu muferege. Ibyo nibyo bimaze kuba bingenzi muri iyi minsi. So ngira ngo wenda urwo ni nk'urugero rumwe. Iyi ChatGPT nk'ubu amakuru iri kumpa yari audio ariko arimo aragenda niyandika, ni ukuvuga ngo uko iyampa ukumvaga yavuga mu icyo kinyarwanda yayasomaga akoresheje ikinyarwanda cye nyine, kurumva ni ubwenge bw'ubukorano. Ikinyarwanda si ururimi navuga ngo rufite pronunciation yoroheye umuntu ku buryo yakivuga uko yishakiye, ariko aduhaye amakuru y'ingenzi mu kinyarwanda kandi ntabwo ari umuntu, ni ubwenge bw'ubukorano. Reka mubaze
wenda uariwe. Hello, I want to know, are you maybe an individual? Who are you? Hey Fabian, I'm not an individual like a person, but rather an AI created by OpenAI. I don't have personal thoughts or experiences. My purpose is to assist, answer questions, and hold conversations based on the knowledge I've been trained on. Think of me as a digital assistant here to help with information, advice, and more. Does that answer your question? Dis-moi en français, qui est-ce que tu es? En français, je suis une intelligence artificielle développée par OpenAI. Je ne suis pas une personne, mais plutôt un programme conçu pour comprendre et générer du texte en fonction des informations sur lesquelles j'ai été entraîné. Mon but est de t'aider, de répondre à tes questions et de tenir des conversations sur une variété de sujets. Je n'ai pas de conscience ni de sentiments, mais je peux fournir des réponses utiles et informatives. So, nibyo kandi nkuko nabivuze ibi byose mba ndi kubaza ChatGPT mba ndi no kugenda mbibona byanditse no kuvuga ngo naho nasobwe nasoma ibyo yagiye avuga byose amakuru yampaye mu Rwanda yose ni nako yandikaga no kuvuga ngo yose nasubira inyuma nkagenda nanayasoma so akabaye ni impamvu nari nkagijemo nzi ko abantu benshi bazi bamaze kumenya ibintu bike na bike kuri ChatGPT cyangwa se kuri kubwenge bw'ubukorano ndetse n'uburyo bikora ariko bikwiye kurenga ahangaha no kuvuga ngo aya makuru nyinshi nshobora kuyafata nka recording audio tubwiye wenda nayo mu Rwanda bambwiye ariko nshobora kumusaba akabwira amakuru yo muri Ukraine nka recording audio nkayiha abantu tuvuga ngo ni uburyo nshobora gukoresha nk'umu YouTuber nkaha abantu information kandi navanye ahantu nizeye nshobora gukoresha kugira ngo nkore wenda amakuru y'icyongereza cyangwa y'igifaransa cyangwa y'icyarabu ntabwo namaze kubushaka kubwira umuntu message y'icyarabu translation ubu ntabwo umuntu agikeneye ko ushaka gukenera translation mu bintu byose oya AI yagufasha ukaba ushaka kujya ahantu mu gihugu bavuga icyarabu ukamenya ngo ni gute nzakoresha AI hajya mbwira umuntu mu cyongereza akabyumva mu cyarabu nawe akambwira mu cyarabu nkabyumva mu cyongereza ibyo bintu ni ibintu byinshi dukwiye kuba tubwirwa dukwiye kuba dufasha abantu ko bamenya biciye kuri izi mbuga z'ikoranabuhanga ariko nyine ibyo twahaye abantu nibyo bazatindaho niduha abantu ibintu byabungura byabagirira akamaro nibyo bazitaho nitubaha ibibatesha umwanya bazawuta kandi za ryashoramari u Rwanda rwakoze kugira ngo ruteze imbere ikoranabuhanga nyine birangirire muri uko kwirwa abantu baseka bari mu matiku birangira uko nguko rero icyo mvuga nuko leta y'u Rwanda yaratinze yakererewe cyane njye nanishimiye by the way ko ibintu byaturitse gutya aya matiku yaje ni byiza cyane u Rwanda inzego za leta zajya zigenda zibona yuko zifeyiringa zibona yuko amafaranga ashorwa mu ibi bintu adatanga umusaruro kubera ko bamara kuyashora bakarekera muri make ni nko kubiba ntuzibuke ukwiye kujya kuvomerera ntibuke yuko ukwiye kujya kubagara ntibuke yuko ukwiye kujya gusura aho wabibye ngo umenye uko ibintu bimeze bimenye niba ingano wabibye zitaraje mu rumamfu leta y'u Rwanda ntakwitagira kugira ngo iteze imbere ikoranabuhanga ariko leta y'u Rwanda ntabwo mbona ko mu buryo buhagije ikurikirana kugira ngo imenye ko aho yabibye aho yashoye imari mu ikoranabuhanga uburyo riri gukoreshwa kugeza urwego navuga ruri gukurikirana ni RIB RIB ntabwo ikurikirana ntabwo ikora regulation RIB nyine iburu kugira abarenze ku murongo bakoze ibyaha ikaba yabata muri yombi ikabakurikirana ariko ntabwo ikwiye kugera aho ngaho RIB ikwiye kuba ifite urwego ikorana narwo rukora regulation ruvuga ngo tuvuge niba ari Rwanda Media Commission Media Policy isohotse ikaziha Rwanda Media Commission ububasha bukontroleze YouTube cyangwa ikindi kigo cyajyaho bikazatuma RIB ahubwo ikorana na rwa rwego bakavuga ngo uyu muntu twamushyize ku murongo twamugiriye inama twamuhaye ubushobozi capacity building ariko bigaragara yuko we intention ye intention mu bintu bigize icyarimo cyitwa intention abantu bakora amakosa kuri YouTube badafite intention imbi badafite intego mbi ahubwo ntibafashwa kugira ngo babibyaze umusaruro mu buryo bwiza abantu benshi babikora mu buryo
babikora nk'umwuga ubatunze, ntabwo umuntu yafata umwuga umutunze ngo ajye kubikoramo amakosa abyangiza abizi, ahubwo ntibafashwa n'inzego za leta kugira ngo babikore uko bikwiye. Polisi, RIB, amaministeri bahaguruke baganire n'urubyiruko, barwegere, barufashe, baruteze imbere, barwongerere uburyo bwo kubona amahugurwa n'amakuru anyuranye, bamenye amategeko, abenshi nta kintu bayaziho, bamenye amategeko, bamenye itegeko rigenga cyber law, imikoreshereze y'ikoranabuhanga, babisobanukirwe kurenza ko bagomba kubwirwa ko abantu bangana gutya. Nabonye nk'abantu bamwe, hari kampeni tujya tugira mu Rwanda, mituelle de santé, guteza imbere ibintu runaka, kurwanya inda z'imburagihe, ibyo bintu byose inzego za leta zabijyanyemo abantu bakoresha YouTube bakabakoresha mu iyo kampeni, kandi bakoresha banabishyura by the way, kubera ko leta y'u Rwanda ikoresha n'ubundi ibyo ikora ibyo bintu, igakoresha abantu mu by'ukuri badatanga n'umusaruro, kuko mpamva ko batanga umusaruro nuko tubona nk'ubu ikibazo cy'imirire mibi ntabwo kirakemuka, abantu bo ku muhanda baracyahari, si byo? Inda z'imburagihe ziracyari nyinshi, bivuga ngo leta ishora imari aho idakwiye kuyashora, bajyane mu ma YouTube bafashe aba YouTubers babigishe n'uburyo bagomba kubikoresha, bakore kampeni urebe yuko amafaranga bazabaha kugira ngo babikore, igihugu kitazunguka yuko bahaye abantu bayakoresha bazatunga imiryango yabo bagatunga igihugu, ariko noneho bitange n'umusaruro muri gahunda za leta, n'abantu bafite imbaraga bafite ijwi rigera kure bakwiye kwifashishwa mu buryo buri positive, ariko nimutabakoresha mu buryo buri positive bo bazikoresha mu buryo buri negative. Ibyo ni ibitekerezo bwite byanjye, kandi byinshi navuze mu itangazamakuru, nta tangazamakuru mu Rwanda ntabayemo, irya radiyo naribayemo igihe gitoya, irya televiziyo igihe kitari cyinshi, iryandika naribayemo cyane cyane kabisa, nakora ibinyamakuru bitandukanye imyaka 15 irashize ndi mu itangazamakuru, cyangwa wenda ibura amezi makeya. Itangazamakuru ryateye imbere kandi inzego za leta zabigizemo uruhare, ariko ntizinacunga uburyo iryo terambere ry'itangazamakuru rigendana n'iterambere ry'inzego zikorana, zigenzura, zifasha itangazamakuru gukora neza no kwiteza imbere. Reka nsoreze ahangaha, muraza kumpa ibitekerezo uko mubyumva n'uko mubitekereza, ndetse muraza no kumbaza niba ngombwa kabona hari ibyo mwifuza ko nazavugaho ubutaha bijyanye n'ingingo navuzeho uyu munsi, nzasubira kuri kamera nsubize ibibazo byanyu, ariko kandi n'abandi bafite ubumenyi batwungura muri iki kiganiro, kugira ngo n'abayobozi bakuru b'igihugu kugera ku mukuru w'igihugu, umukuru w'igihugu yahuye n'abanyamakuru ndetse n'aba social media influencers ku Murindi, yatubwiye cyangwa se yatweretse uburyo ahagaciro abakoresha izi mbuga nkoranyambaga, kandi ntabwo yakemera ko hashorwamo imari ingana gutyo atabiha agaciro. Ariko nanone ibibazo birimo byakemurwa, ntekereza ko byakemurwa n'inzego zitandukanye yashyizeho bitabaye ngombwa yuko we yizira. So murakoze, ibiganiro byacu ku ngingo zitandukanye byo nakagaruka naho ubutaha. Ciao. Andukana na babandi babeshya beshya, ababona ishowa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo. Aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike. Ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels. Izi nzobere zigufasha kandi kubona visa, inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi. Si bigusa ku gushaka no gutembera, kubona akazi no gukora business, byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa. Kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels. Ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Neo Travels, amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe.